Icyo nahagarara n'amaguru yombi ni uko byagorana kubona umuntu uzi uwo ndi we neza kundusha, kuko uwo ndi we ntibisobanurwa n'akazi nkora, uko nsa, ibyo nunze cyangwa uwo abandi batekereza ko ndi we. Icyo gihe nakoraga akazi ko mu rugo, ndangije baza kuntera inda nsubira iwacu. Urazi kwicara ukajya wumva barumuna bawe bakaba bari kuvuga ngo barashonje, birakubabaza cyane. Rero iyo nicaraga nkumva bose bari kuganya bose, navuga ati kamaguruke nshikame nemere bino bintu mbikore. Twarabikoze nyine, akoresheje kondome nyine imeramo. Numvaga ndi kuribwa mo hano gutya. Noneho mbwiye umukobwa arandebera atambwira ati kondomu yaguhezemo. Umwana wanjye turakundana nta kibazo pe, nta kibazo ufite nyine umwana wanjye. Rero ntibakatwite indaya, turi indatwa. Turi indatwa ntabwo turi indaya.